urubuhungiro kandi urubuturo umubabaro wawuhinduye amashimwe urubuhungiro kandi urubuturo umubabaro wawuhinduye amashimwe wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba ntaragira icyo mvuga ziramobera ziti ngwino unsange mutima atane yakubabariye ziti ngwino unsange mutima ndatane ndakubabariye. Izina ryawe rihimbazwe mwami Imana yacu, tuguhaye kaze muri uyu mwanya kugira ngo uze kuza kubana natwe, utaramane natwe, unezeze imitima yacu. Turakwinginze Kristo mwana w'Imana kugira ngo izi ndirimbo tugiye kuririmba zifashe imitima yacu ndetse n'abandi bose bazazumva. Mu izina rya Yesu Kristo tubisenze, amen. Murakaza neza nshuti bavandimwe, tugiye kubana muri iki gitaramo ndetse n'abandi bose tuzakomeza kubana. Mbere yuko dutangira igitaramo hari ijambo nifuje ko tuganira gatoya kugira ngo dukomeze igitaramo. Turasoma ijambo ry'Imana hano muri Matayo ibice 25 umurongo wa 13. Haravuga ngo nuko mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Haleluya. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Uyu murongo wa 13 ni umurongo usoreza umugani w'abakobwa 10 twese tuzi muri Bibiliya. Umugani w'abakobwa 10 utubwira ko hari abakobwa 10 harimo abakobwa 5 b'abanyabwenge n'abandi 5 Bibiliya yita ko bari abapfu. Abakobwa rero 10 bose uko bari bategereje umukwe ko aza bakabana mu birori. Ariko ikibazo cabayeho nuko harimo abakobwa bazi ko biteguye 5 Bibiliya yita ko ari abapfu, bari bazi ko biteguye, ariko byaje kugaragara neza ko batari biteguye ku munota wa nyuma ari uko umukwe ahageze.
ijambo ry'Imana riravuga ngo habaye mu gicuku ngo urusaku rubaye rwinshi umukwe bavuga ko umukwe aje. Abakobwa 5 Bibiliya yita ko ari abapfu bashatse gucana amatabaza yabo basanga amatara nta mavuta arimo. Birashoboka ko twaba tuzi ko twiteguye ariko atari ko bimeze. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo iri jambo twongere turitekerezeho. Ryagiye rigaruka kenshi, tujya turyumva inshuro nyinshi, ariko twongere twisuzume mu buzima bwacu bwa buri munsi, tumenye ko twiteguye, tumenye ko amatabaza yacu muze turebe imbere dutegereze igitondo, twiringire Imana yacu ntizakora imirimo izirukana tegeka isi yose tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Tuzanesha nidusaba, kuko Imana igitwumvira. Dore impanda ziravuze, muze twese dukanguke, kuko Imana yacu ishaka yuko twese tubabera. Buri muntu mw'itorero abuwejejwe muri ryo, tutireka kwiganyira, urahabwa imbaraga nshya. Tutireka kwiganyira, urahabwa imbaraga nshya. Buri muntu mw'itorero abuwejejwe muri ryo, tutireka kwiganyira, urahabwa imbaraga nshya. Kandi abantu benshi cane ntibazizira y'ijuru, babohewe mu maboko ya wa mugome Satani. Muze twese tubashake, tubasangishe umukiza,
Bwana Yesu ni wangu milele, na mimi wake siku zote. Bwana Yesu nitakutukuza, kwa kuwa wewe Bwana ameza mbele ya watesi wangu.
kandi uri ubuturo, umubabaro wawuhinduye amashimwe. Uri ubuhungiro kandi uri ubuturo, umubabaro wawuhinduye amashimwe. Begikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirahobera. Begikomanga sanganirwa n'izo mbabazi ze zirahobera. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe ziritaba, ntaragira ico mvuga ziramobera. Ziti ngwino unsange mutima natane ndakubabariye. Ziti ngwino unsange mutima natane ndakubabariye. Mfite umukunzi wanyeganyeje inkingi